Mwaramutse neza, mumeze gute? Murabimenyereye, ni Kevine Uwase Kevin nagarutse. So guys, nari maze iminsi nameze neza, nari maze iminsi nyine naheruka kujya muri shoot ndwaye, yego, ariko kubera Imana norohewe. Noneho muri iki gitondo brother wanjye bamwita Kelly, dukinana muri True Love is a Mystery, dukinana ari brother wanjye. So guys, asibye no kuba ari na brother wanjye wenda muri filime, ariko no mu buzima busanzwe ni inshuti yanjye. Kelly yatekereje avuga ati Kevin amaze iminsi ataza kuri set arwaye, ariko norohewe. Kelly abyutse mu gitondo aza kundeba. Guys, inshuti bavaniwe, ngiye kwereka Kelly nyine, tugiye kuganira, ngiye kumubaza se ibyo bimeze bite ko kuba atambonaga kuri set nka sister we. Kelly, turakwakiriye. Murakoze cyane. Umeze gute, Kelly? Meze neza, ariko nanjye ndumva narwaye giripe, ariko ndapfa kugikora kino kiganiro ku bwawe ariko. Kelly atangiye kuzanamo ibikabyo, ni ubusanzwe aba afite ibikabyo, ngo ku bwanjye ngo yarwaye. None se Kelly, wari umeze gute? Nari nkukumbuye, n'abandi bameze neza. Ariko njye nanameze neza, wanabimenya. None njye meze neza cyane, ahubwo usibye ako kagiripe nyine. None se wabimenya gute? Okay, Imana ishimwe, nanjye narorohewe. Ni byiza cyane kandi ni iby'agaciro. Okay, so guys, mwabonye Kelly dukinana ari brother wanjye muri True Love is a Mystery. Guys, nkuko nari nabibabwiye, dore Kelly yaje kundeba. Reka tumuhe umwanya bibwire, ababwiye n'igitumye aje kundeba. Njye ashobora kuba yambwiye ntabimbwire byose. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Nawe urakoze. Nko mu buzima busanzwe nyine umuntu agira inshuti, kandi iyo nshuti nyine iyo ugize ikibazo nyine birakubabaza. Nanjye rero niko byagenze, kuba wararwaye nkumva nyine naje kugusura naba ndi inshuti mbi. Rero nifuje kuza kugusura utarakira nkuhumurize nyine, ariko ndishimye kuba nsanze worohewe. Oh, thank you, thank you, thank you, urakoze cyane. Ndetse bavuga ko dukina muri filimi turi abavandimwe, ubundi twibera abavandimwe no hanze ya filimi hari ikibazo ntitube n'inshuti noneho? Yes, ni uko biba bigomba kugenda. Hari umuntu wambwiye ngo abakinnyi ba filime baba bameze nk'abavandimwe. Oh, sorry, yarambajije ese Kevi, abakinnyi ba filime nka kuri aho kuri set bakina ngo ni mami ni daddy ni abavandimwe, ese no mu buzima busanzwe baba ari abavandimwe? Ndamubwira ati ntabwo baba ari abavandimwe, ariko ntabwo baba ari abavandimwe bavutse mu nda, ariko bameze nk'abavandimwe. Déjà murabibona, Kelly yaje kundeba kuko nyine yakina ari brother wanjye, yavuze ati sister wanjye dukinana amaze iminsi ataza, sibyo? None yaje kundeba. Ni ukuri Kelly, Imana iguhe umugisha mwinshi cyane, urakoze cyane. Ni iby'agaciro nyine kuba unshimiye nawe. Yes, thank you. Yeah, wari umeze neza ahandi, wenda usibye grippe, ahandi wari umeze neza, nta kibazo? Meze neza, ariko hagati aho ngaho nari nanagukumbuzi nk'ibyumweru byose twagiye dushutinga udahari. Ariko ndizera yuko n'abandi dukinana baje kugusura, sinzi niba baranaje. Iyi bagiye baza, rega nabo bagiye ku ishuri. Njye ndiga rwose. Yes, uba wagiye ku ishuri. None njye nari maze iminsi najya no ku ishuri kubera kurwara, ariko byaje kugenda neza, nta kibazo. Okay, ni byiza pe, ariko nyine urateganya muri kiriya cyumweru kuzajyayo? Ku ishuri, yes, yeah, nzajyayo kuko natangiye koroherwa. Gusa mu minsi ishize nari meze nabi cyane, ariko kubera Imana norohewe, ariko ndabishimira Imana cyane. Wabwira se inshuti zidukurikiye, hajya ni abakiriya ni abafana nyine bano baba badukurikiye nka kino kiganiro turi gukora, wababwira iki nyine, ikintu uzabagezaho ku byo turi kugenda tunakora nyine? Okay, ikintu nabagezaho mu bijyanye na sinema n'ubuzima busanzwe? Oya, sinema, ubuzima busanzwe se abantu benshi nyine ni igihugu cyose, urumva ntabwo mwabasha kubonana. Noneho kugira igihugu cyose, ikintu uzabagezaho kizabyara umusaruro kuri wowe no kuba kureba ni ibiki nyine? Okay, murakoze, urakoze cyane Kerry. Njyewe ikintu ntekereza nshaka kugeza muri sinema nyarwanda, ntabwo ndabasha kugera kure. ku buryo navuga ati narahageze, ariko ndifuza kugera kure hashoboka, noneho nkafasha hari abana baba bafite impano bitewe naho nzaba narageze nicyo nzaba narigejejeho sorry, nkabazamura nabo ko sinema nyarwanda ndashaka ko ifata indi ntera cyane muri nge, ntera nyine irenze iri hejuru imeze neza kurenza nk'uko sinzi nka kuno tureba filime z'inyafilipine, ibihinde, abanya Nigeria, ukuntu nyine tubareba. Ndashaka aba ariko na sinema nyarwanda igenda muri nge, nzakora cyane n'imbaraga zanjye zose bizamfasha. Urabona nyine niwe waje kunkoresha ikiganiro ariko birangira ari njyewe kigukoresheje. Ariko reka nongere nkubaze nyine akandi kabazo k'amatsiko nagiye mbona muri ziriya filime twakoze tuvukana, nyine babonye uko urugo rwacu rurimo ibibazo bitandukanye, ariko nyine bagiye batera amakomenti bavuga ko Kevin akunda kurira cyane cyangwa akunda kugira agahinda, koko no mu buzima busanzwe niko ameze, ni ibibazo cyangwa niko azi kwakitinga akina gutya, cyangwa role zose baguhereza wazakitingamo? Yes, urakoze cyane. Ntabwo ari uko ngira agahinda, ahubwo ni uko nyine ariko script iba yanditse guys, ni ukuri niko script iba iteguye. Icyo kibazo abantu benshi barakimbajije, nari amaprank nkora baragiye babimbaza, se Kevin ukwiye icyo ukunda kurira cyane, ugira agahinda, acting zawe akenshi aba ari ukurira. Guys, niko script iba yanditse, ntabwo sinjye wiyandikira, ariko umwakiteri mwiza role zose azisangamo. Murakoze. Sha ndumva ari byiza peka, ni iby'agaciro. Oya, yes, nawe urakoze cyane cyane cyane. None se Keri, wowe ibintu bya sinema ubimazemo igihe kingana gute? Kari kinini, ndakeka ari nk'imyaka 2 niba atari umwaka umwe n'igice. Urumva nyine ko ari igihe kinini. Ariko nari n'izindi mpano nagiye nungukiramo, gutinyuka nkamenya noneho no kwandika filime. Nyine iriya filime turi gukina se suzi ko ari njyewe unayandika noneho? Yes, okay, Keri ni umuhanga. Muzajye kureba kuri channel yitwa Ejo Media, hariho filime yitwa True Love is a Mystery. Umuntu yandika ni Keri uyu nguyu. Mwana ni umuhanga cyane, aho kubura no mu ishuri niko bimeze cyane, ni mu bintu byo hanze gusa. Ubundi njya numva Abanyarwanda kenshi na kenshi bavuga ngo Abanyarwanda ngo tugira ubunebwe bwo gusoma ngo ibitabo, ngo nabo baba baraduhishiye, ariko nanjye nyine ndi kugenda nsoma ibitabo byinshi cyane. Buriya nkunda gusoma kugira ngo mbashe kunguka ubundi bumenyi. Ziriya filimi nyine nanjye hari ibyo ngenda nkura mu bitabo, nk'izina wenda iyo umaze kubona izina ry'ikintu ntabwo wabura ibyo ukidiscussingaho nyine ngo uvugeho. Yes, none se Keri, watubwira nka filime umaze gukina, filime zingahe? Njyewe se ni iriya filimi nyine bita True Love, hari n'iyindi nigeze gukinamo y'uwundi mutipe bitaga Imihanda, sinzi nawe aho byahereye nyine mbona yahagaritse kuyikora, niba yarananiwe, niba ari ibishoro yabuze, sinzi icyo yari ya ni ibindi, ni izi nyinshi nagiye nyina, ariko bagiye kuri iriya channel nyine bazibona, Ejo Media. Okay, ngiye kubaza akabazo nanjye ukambaze, nta kibazo nyine. Okay, n'uwumva ubishaka ukambaze nanjye. Mbwira, wambwira nka filime ubwa mbere ujya imbere ya kamera, ubwa mbere mu buzima bwawe wekera ujya imbere ya kamera, ushootinga bwa mbere, ukabona uri imbere y'imbaga y'abantu benshi, muri ku nyine ugeze imbere ya kamera ugiye kwactinga, watubwira nk'akantu cyangwa se ibintu byakubayeho nka bibiri cyangwa kimwe utazibagirwa mu buzima bwawe, uvuga ati ngewe nkigera imbere ya kamera byagenze gutya, nkabona bimeze gutya nyine. Mbwira, ni urugero nari nguhaye, mbwira wowe ibyo bimeze bite? Urakoze cyane. Ubundi nyine kamera ni mbi, kamera mbanze niba ari n'ahantu bajya bigisha ukuntu umuntu yajya imbere ya kamera, niba iryo shuri rinabaho sindizi, ariko kamera ni mbi, itera isoni. Noneho iyo nko kwa kundi muba muri kuri scene, haba hari abantu benshi, abahita, abo mukorana. Nagiyeho ni umuntu wari wanditse filimi amarole yo kuvuga itangazo. Kuvuga itangazo byarananiye, birananira nyine, narabikinnye, ariko njye ndebye iyo video mbona si yanshimishije, ariko numvaga nkunze gukina, ariko isoni zikanyica, bakambwira ati ntabwo wakitinze neza, ariko uzagerageze. Nko ku ishuri ahantu niga. Nkunda gupafominga utuntu tw'udukomedi kujyana imaremo isoni zose, n'ubu nyine urabona ko zitarashira neza, ariko nyine ndashimira Imana ko byose biri kugenda binakemuka, nyine ziri kugenda zigabanyuka imbere ya kamera. Yes. Okay, urakoze cyane Kelly, urakoze cyane. Ntabwo nari nibagiye kukubaza, ese wowe uyijyaho bwa mbere, ese wagiye warabyize cyangwa ni ibintu nawe wisanzemo nyine gutya, cyangwa byabanje nawe kukunanira nyine? Okay, njyewe ukuntu byari bimeze njya imbere ya kamera hari abantu benshi, uko njye nta filime nari najya gukinamo mbonamo nyine wenda harimo nk'abandi turi mu rugero rumwe bari abantu bakuru. Okay, noneho njyewe tekereza bwari ubwa mbere mbona harimo abakobwa beza, abapapa, abamama, abasore, nyine urumva ari abantu bakuru gusa bamarore yo gukina. Ndi kumwe na mama wanjye deja turi muri salo, gusa sinibuka neza acting twe dufite aho ngaho, ariko ntabwo ari iy'agahinda, nta byo kurira byari birimo. Noneho nkajya mara kuvuga, yes, nkajya mara kuvuga nka kuriya nyine sound proof biri hejuru cyangwa se mwambaye mikoro y'ibintu nk'ibyo, nkajya mara kuvuga umunwa ugasigara utitira na kamera yavuyeho, nkamara kuvuga umunwa ugasigara utitira neza neza, nkumva ndapfuye. Urabona umuntu urwaye akenshi malariya ukunda batitira. Yes, noneho nkavuga nkabona amenyo ari gufatana nyine, nkabona ndi gutitira byatari, ariko abantu turi kumwe ati oh wow wiga akana keza, ngo ni akayobeye kazi gukina. None urumva nyine kwa ko abari mu bantu bakuru bose bavuga akana gatoya ibintu nk'ibyo, bagukuramo nyine ubwoba bari ku navuga nko kugutinyura nyine, bakubonyemo nyine impano bagira ngo izamuke, ariko nyine wikuramo igitinyiro cy'abantu cyangwa cyo kwitinya wowe ubwawe. Yes, ariko nyine naratitiraga cyane, naratitiraga mano we, ariko nibabibonaga ntago babibonaga ko nyine kamera yabaga yamvuyeho bari gufata nk'ayandi cyangwa bari gufata close up, ariko njye ngasigara ntitira ku munwa, nkatitira cyane numva nyine bimeze ukuntu. Noneho reka tumare wenda abanyarwanda amatsiko, sibyo? Wenda nk'ubu ngubu nyine acting zose baguhereza wayikora, role yose nyine baguha wabasha kuyikina? Okay, hari acting zose nazikora, ariko bitewe nyine hari izo natakora. Kandi umwakiteri mwiza ari uwakitinga role zose, ariwe umuntu uba ufite nyine impano nk'izo ngizo. Yes, hari amarore aba ari ay'abantu bakuru. Yego, aba ari ay'abantu bakuru nyine bigaragara. Hari nka role bataguha ariko baha umusore w'imyaka 25, 23 bamuha, ariko wowe bataguha. None nanjye urumva hari amarore y'abantu bakuru, ariko yego nuko havuyemo z'undi bucecuru yonyine, izindi role ntiwazikora, yo kuba umubyeyi, kuba umwana wo mu rugo, kuba umuntu nyine washaka, ukaba nyine uri nko mu rugo nyine urera abana, nyine uri nk'umubyeyi. Ndi umubyeyi buriya ngira ngo kugira ngo filime ibe nziza ari uko bakoresha umu acteur ujyanye na role arimo. Ubu wamfata ukangira umubyeyi se? Sinzi, ntago mbizi neza, wenda bazatubwira muri comment, ariko ndabona kuba wangira umubyeyi keretse wenda ariko hakundi umwana batereye inda kibiwabo ibintu nk'ibyo, ariko kuvuga ngo ndi umubyeyi ngo mfite urugo ndubatse, sinzi ukuntu byaba bimeze. Mu kabazo k'amatsiko, uriga sibyo se? Nka wenda nk'amashuri wigamo sibyo, wenda ari abantu mugenda mura bafite nk'impano zitandukanye. Wenda nkawe nko ku ishuri nyine mugira igihe cya karabu se? Cyane turagifite yego. Wenda nyine nko mu makarabu mugenda mugira ngo wenda bo bamuye karabu. Okay, njyewe ubundi sinzi nyiga P5 imbatari P4 teacher yigeze kuntu umubyeyi antu mu mubyeyi ngo kuntu ngenda, ariko mu by'ukuri sinzi, ariko nawe yabimenya neza ngo ukuntu ngenda ngo nigendeshwa ngo modaringa ibintu nk'ibyo, ariko mama aramusobanurira amubwira ati ntago umwana wanjye agenda modaringa, nuko agenda gahoro, niyo mpamvu. Okay, noneho ku ishuri bashatse kunshyira muri club y'ababyinnyi atari traditionnel, kubyina bino bisanzwe ama afrobeat. Okay, bashaka kunshyira mu bamodo kuko babona akenshi mba ncecetse cyane, ahubwo umuntu ubonye video zanjye aribaza se ni Kevin, just nyine urumva bikamucanga. Noneho bashatse nyine kunshyira muri izo ngizo, kuko nawe wigeze utekereza kuba najya mu bya comedy, mu byo acting, ibintu nk'ibyo, nta muntu, ntabwo bigeze babitekereza. Ahubwo njyewe nagiye kubona mbona préfet aje kumfata, ambwira ati: "Jya ubatoza gutya na gutya." Niwe bintu, hari ibirori bigiye kuba mu kigo kandi hazabamo ibintu bya acting, dushaka ko ariwe uzabatoza. Ubwo wagezemo uhita uba admin nyine w'izo traditionnel cyangwa dance isanzwe? Ah, ibi byo kudancinga ntabwo nabigiyemo, nahise nyine muri ibyo byo kwigisha abana kwa acting nyine, dukora udukino, ikinamico. Yes, bigenda neza cyane. Ariko urumva ngewe ntago acting ijya intera isoni aho naba ndi hose. Ariko nyine nagezeho baravuga ngo: "Ntese Kevin aje kutwigisha?" Noneho babona nyine ukuntu mba nitonze. None se n'ibintu ukora wenda urabikunze, ariko se ababyeyi bawe ubona bagushyigikiye, ubona bo babikunda cyangwa nyine ni uguhatiriza ku bintu n'ababyeyi bawe badakunda, bakavuga biriya bintu bizakurarura nyine, ngo abasitari bose ngo bagiyemo ngo bibagirwa ngo niba ari iwabo, bakagenda bakabibirara, bakamenyana nyine n'abandi bantu nyine badasanzwe? Okay, mbere nubwo bitari byoroshye nkitangira, mbere kera, ariko ubu ngubu birabashimisha. Ubu barabikunze? Barabikunda cyane. Ariko na mbere nangira mama we yarabyishimiye, ariko daddy nyine ubona bimeze ukuntu atabyumva neza. Ariko nyine mama agenda abimwumvisha, nanjye ngerageza gukora uko nshoboye kugira ngo abyumve, anarebe ibyo nkora. Yego, buriya buri videwo yose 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 barayireba. None se nka papa ni ikihe kibazo nyine yagize kuri ibyo bintu ukora? Avuga ni ikihe kibazo wumvishe bwa mbere azanye ngo uzagira nyine nk'umwana w'umukobwa yareze neza, nyine abonye ugiye muri ibyo bintu nabyishimiye, ni nk'ikihe kibazo wumvishe akubwira yaba yaragize? Okay, nawe urabyumva, n'umuntu n'abantu bari kureba kino kiganiro bahise babyimagina. Ni ikibazo nyine avuga ati: "Aratwara inda." Abantu bagiye muri iyi mihanda, bino bintu bya sinema, kujya mu makiripe y'abahanzi, bahita batwara inda, bahita bangirika, imico itari myiza, ibintu nk'ibyo. Papa we yari afite ikibazo cy'inda, ariko inda ntabwo bayinywa mu cyayi, ntabwo inda waba uri kugenda mu nzira ngo utwite. Yes, ngo imico ibiki, ibintu nk'ibyo, umuntu niwe wimenya. Keri ntibazakubeshye bakubwira ati: "Keri yangiritse kubera inshuti ze." No, izo nshuti zawe urazizi, ibyo zikora udakunda kandi ubona udasanzwe ukora, urabibona kandi urabizi. Rero nkeka ko, ntekereza ko kuba bavuga ngo abakobwa bagiye muri ibintu bya sinema, ahubwo ngira mbonereho nanabwira n'ababyeyi: umwana muhe liberté, icyo ashaka gukora mureka agikore nyine. Nimba ubona kuko gifite inyungu, ushaka kuvuga ati: "Ibintu by'amafilime se bizamugeza ku ki?" Abo byagejejeho byarabahagejeje, n'abasigaye nyine nabo bari aho ngaho. Ariko bavuga ngo igihe iyo cyageze ibintu byose bigenda neza cyane. Ntabwo uwo mwana azaba yicaye aho mu rugo, niyo yaba abyina muri izo clip, niyo yaba akina izo filime, niyo yaba ari umudanseri, ngo byizane, azagenda ngo abibone, abimenye. Ahubwo muhanure, mubwire ati: "Menya icyo ugiye gukora." Yes, bavuga imirimo ibiri yananiye iki impyisi. Nujya muri ibyo ngibyo ukajya no mu bindi, ntabwo biza kumenya icyo ugiye gukora n'icyo ushaka kugeraho. Ikintu cyose ukoze ufite intego, nta kabuza kigenda neza cyane. Rero abantu mudukurikiye kuri Ejo Media, murumva nyine ko ari igihe ababyeyi batubuza nk'uburenganzira bwacu, mugasanga dusubiye inyuma mu mpano zacu cyangwa mu bindi bintu dukora. Guys, abana nimubabuze uburenganzira bwabo. Niba umubonamo impano kandi abikunze, mwemerera ayikora. Ahubwo nyine we mubwira uburyo yabicishamo, ibyo yakirinda n'uburyo yabikoramo, nyine aprotectinge ubuzima bwiwe. Bwagira icyo ubwira nyine Abanyarwanda badukurikiye kidasanzwe? Ikintu kidasanzwe nabwira Abanyarwanda ni ukubabwira bagasupportinga, badusupportinge. Ntabwo mvuze ngo supportinga Kevin na Kelly, abantu bose ni mu basupportinge. Nimba ubona umuntu ari kuzamuka afite talent, yes, wivuga ngo ntiyiwe, ngo none se ngo ntiyanjye. No musupportinge, kuko nawe ntabwo uzi uko ejo bizaba bimeze. Ushobora gusanga uwo wasupportinze agiriye. Agiriwe umugisha, ukumva akagira neza bazaguturukaho wowe wanze gusapotinga cyangwa wamusapotinze utamuzi. Abantu binubira amalinki y'abantu, ntimukayinubire amalinki kuko ntacyo abatwaye. Kuyifungura ugakanda subscribe ukahita wigenda, ni ibintu bisanzwe, mba numva bitagoranye, ahubwo abantu twe nyine tubigira ibintu bigoranye. So guys, ni ukuri nyine tugerageze dukundane hagati yacu, kandi mudusapotinge vraiment, mudusapotinge, dushaka gutera imbere tugateza imbere n'igihugu cyacu. Murakoze cyane. Kelly, gira nawe ikintu babwira dusoza. Kelly yari yansuye guys, mubyibuke, Kelly yari yansuye, ndabimaze iminsi nameze neza, ndakeka muri no kubyumva ukundi kuvuga ntabwo ari sawa. Abanyarwanda ikintu nababwira, tugire urukundo. Inshuti yawe niba irwaye yisure, umuco nyarwanda tureke kuwuta ngo dufate ibyo hanze nyine. Nibyo hanze birakenewe na viza irakenewe, ariko umuco wacu tugumyeze tuwurinde tuwusigasire. Icyo nabwira nyine Abanyarwanda, dukeneye kuzamuka. Icyo mbasaba rero, ndabasaba gukanda subscribe and share na comment. Dukeneye ibyo bitekerezo byanyu, mutubwira uko twakikosora mu byo dukora. Channel nta yindi, ni Ejo Media. Ahubwo nasaba Kevin nyine akadusoreza ikiganiro. Guys, mwakoze cyane kudukurikira, nawe wafunguye iyi link, Nyagasana aguhe umugisha mwinshi cyane. Ndabakunda, ndabakunda cyane, kandi guys, comment zanyu ndazishimira cyane, ndazishimira kandi ndazikunda, mudutera courage. So guys, nyine Kelly yari yansuye. Kelly, Nyagasana aguhe umugisha. Nawe urakoze rwose. Yes, hano turi mu rugo, Kelly yari yansuye, nari maze iminsi nameze neza, n'abandi bagiye baza, ahubwo wakibaza ngo ese kubera iki Kevin agiye kuri kamera ari uko Kelly aje kumusura? So guys, Nyagasana guha umugisha mwinshi cyane, wakoze cyane we warebye ino video ikaba irangiye, ntukuri kw'Imana, mwakoze cyane. Kelly yari yansuye, nanjye nari mari, murakoze, ni brother wanjye. Ciao ciao, thank you. Wiga mu wakangahe? Oya, ibyo tubireke po, ibyo uzabikure wibimbaza, niga mu wakanga, ibyo ngibyo urabibaza. Ugiye kubaza section wiga. Ah, ntago nshaka kubeshya, ibyo bintu byo kwiga ntabwo ngeze ko nanze kubikubaza cyangwa umubwire ngo ufite imyaka ingahe, aho uzagakate po ngo wiga mu wakangahe. Wabeshya man. Oya, ntabwo nyine nanjye nabeshya, ariko nibyo nadashaka kubabeshya. Tugakure. Kubera ko mu cyegeranyo bankoreye bashyizemo yiga senior 3, ariko ntabwo nshaka muri byose niga mu wakanga, uburaje ubaze imyaka yanjye. Imyaka yawe. Nubibaze, komeza umbaze ahubwo ibindi. Ikibazo cy'amatsiko.